Bakunzi bacu mwiriwe, uyu ni umwanya w'ikinamico gororoka. Ese Sheri, byagenze gute kutambwiye ikintu ya gahunda imeze? Sheri, n'ubundi nicyo nabinguhamagariye. Dore ukuntu umushinga uteye. Tuzashaka umuzungu, ubundi tumugire umuyobozi wacu w'abaringa. Hanyuma tumujyane muri Afurika. Urabizi kandi abanyafurika babonye umuzungu, bahita bapfa mu mutwe. Ako kantu rwose Sheri, si kuko uri umuhanga nka kera, ngo ukomeze umbwire ukuntu umupango wose uteye. Ya, ubwo rero tuzafata indege tujye mu Rwanda. Nitugera mu Rwanda tuzandikisha umushinga wacu. Tuwandikishe amazina y'uwo muzungu. Tubite umushinga ufasha abatishoboye. Ubundi tujye mu byaro. Dushaka abana n'insoresore. Tubashyire muri uwo mushinga. Mbega umupango we, ndende koko Colombe washatse neza naho abandi barabeshye. Uretse, urabona wowe. Ubwo rero tuzabikora twitwikira uwo mushinga ubundi dutoranyemo insoresore n'abana dukoresheje tombora y'abaringa tubabwiye ko tugiye kubatwara muri Amerika ariho umushinga ugiye gukomereza kagira inkuru rero mugabo mwiza ubwo nitugera muri Amerika abana tuzabashyira ku muhanda basabirize izo nsoresore tuzazohereza mu bagore zigende zigiye kureba bya bicecuru ndetse n'abagore batagifite abagabo bashoboye akazi mbese muri make nshatse kuvuga ko abo basore bazaba bapfubuze hanyuma se amaherezo wa muzungu azaba ayahe muzungu ibyo nibyo nizeho mbere muzungu tugomba guhita tumugabiza amabandi akamwica akagenda buhera nk'amahembe y'imbwa yo mbega umugambi we ngabo wanyira abahega kabisa Sheri ntacyo ntazakora ngo wishime Avuga ko agacupa kamwe kese umugabo niyo mpamvu zanga kane nzaka mu nzajya nywa twinshi dore ko nzajya mba natwegoriye ntago nzajya nywa kamwe kese umugabo kese umugabo Ariko mayi wikirwa uko mangerega ndahari nari ngutegereje. Ana zako tamizira maninje. Uja he. Azundi ni kutangoma ngutaje ko cyangwa ngo ninje. Sari kumana dati bona rashatse abandi baraherekeje. Nya barashatse nyinze. Ariko mayi. Kuko nta nubwo ba uninukira. Ngo mutse dati. Rimira mugango. Maze icyumweru cyose nkushyuhiriza amazi ngo woge nkakubura uza bukeye ukagenda butaracya nje buriye byawe ziba nzibe sicyo hari ibintu bigomba guhinduka muri uru rugo navuze ngo ziba ndavuze ngo bigomba guhinduka menzira ninjira ujya hese uyu munsi kutarwinjira mutaroga dore na gushyuhirije amazi ngariya na yateretse kuziko nkomeza nenyegeza nenyegeza ngo utaza kuza ariko dati nyando mwana utajya kakoga ahubwo kuramo iryo kote kuko kwirwa nsebya kwawe nansebereza umwana ndabihaze dateva nyamwana utegeka nayi ndabihaze niko mvuze nabyo ngo nze bavuba vana mirya kwa ari dativa ndabino nkane tete ah dativa ndabivu gagira icyo ukora ndaritwaye mayi ahubwo genda kuramo imyenda ujye koga Bene ngo shiraho na kagatenge kanje kari hariya ariko yambara amaze ngo ngo burenganije n'amvuzika unyurira kanganda zira ku mutwe mukandagira iki se ukanyaga no kwikorera isuku byara kunaniye hari ibigomba guhinduka muri urugo kuko uri umugabo urumva ukanyaga kano kwanje Je ramuza kwinje mu zinu bazikanenye uyu bakase byo bimaze cyuko ndi umugore wawe aho nce hose ku gasante ngo dore dative wa mayira usiga do ntiwinyayeho niwisobyeho mayi
Ariko Sheri dore wa muganda w'urubyiruko tugiye gukora rero doni hari imbere urabona ko tuhageze Nanjye ndabibona rwose kandi rwose ndabona abantu bitabiriye kuko mana ni byiza rwose ndabishyigikiye Erega Sheri ujyuza nubundi tujyane ndagukunda nabandi bajye bakubona Nubundi urabizi ndagushyigikira mukunzi nago nabura rwose kuhaboneka urabizi Ahubwo nyine ndabona tuhageze ako mbere yuko tuhagera nakantu nshaka gukora Ariko se shiri ako gashyikawe n'ukuri ngwino ngwe n'undi musaye ukubiteho Nanone ngiye gukubitiza uko nakubita cyane noneho nka kubabaza Eh kuko se nta kibazo ngwino Ehehe Mana yanjye nindufashe mu maso Ariko wakigabo we kiza kinkorera ku mugore kimufuka mu maso murekuze se cyangwa uwo mutwe tuwugabane Nande kurese nyine Nabarekuye Uruwahe se ko nakuzi wowe Ah Uruwahe ko nakuzi Okay ntago munzi se Gusa mbikubajije nkuzi wese urabona nzi Na nzira Ariko kigabo nkuzi hehese Okay ndakwiyamye ntuzongere no gukora ku mugore wanje Okay nacyo reka nkwibwire bas sibyo Njye ni twa kabuto ni njye ufite duka rikomeye ahanga ha mu ino centre Okay Nako nonona rumiwe ngo Sibyo Mbo njya nkubona ukunda kugenda hanga sujuzo no kumi cyashara ariko menya na amafaranga ufite kano gasore menya nta kintu kakumariye rwose ibyo se birakureba kabuto ni iki hano muri karitsiye ni mituweli na ambulance kabuto ni iki umukire ko arazwe none niba uri umukire ariko kabuto nimba ari kabuki nimba ari gaci wajye ureka amagambo ubu urareba ugasanga niyo waba ufite amafaranga areshya nk'indege yatuma sheri wanjye agukunda gabanye iteye kugenda uvanga ariko rero kano gahungu mupfana iki ni sheri wawe ni gasaza kawe kundi uzi gafite urugambo rwinshi ni gahungu kameze gate kansobanure muri makeya kubitubaza se batuboneye umushinga hari umushinga watubona yagiye kujyana hari nayo imishinga irahari ahubwo umva nkubwire kano gasungu sinzonye kubona na rimwe kakakwiza kirata n'ubwo tuvuza wagira ngo nubuki wowe ndese wowe nde ahubwo ndakwiyamye n'undi munsi urumva neza uyu ni umukunzi wanjye umurebe muhere hasi umugeze hejuru ndakwiyamye we ntacyo niki cyawe nzisa ahubwo Ubusura mukunda uyu ngo azakumarira iki? Wese uzamarira iki? Nzagwa buri kimwe cyose ushaka. Ni ndakwiye ko nikeneye. Nta utwo dufaranga twa nitwa tuguhagarikije hano uzu mfata mu maso ko bibane. Ntaga ayo mafaranga nyashaka please. Have the have umukunzi wanje ndamwizeye. Kandi turakundana nta nubwo ashoka nubwo busango nta mafaranga. Ahubwo tokagenda hari umunsi sizakota. Umenye icyo ari cyo sha. Ubwo bwana wirwa gushuka. Ndagiye nyine ndagiye. Tumuka nk'ikivumburi cyambaye ikote. Yawe narinze ko nitombora ingoma mwiteme kumbe ni ingona. Ariko ke reka nkwibarize ubu ngubu bacyose bari he uri amasage z'usuri kubona ufite gahunda zo kuza cyabatubeshye cyaranye simbizi amafaranga turishyura ziranze gasinzaho tuyakura kabisa rwose nge mbona ari sematama ubundi wagiye bamera nka cyusa wanjye ndagwiseka wibwirire ke ubona ruma gukunda ari fake re burye pfusha ubusa umwana nkuriya nka kariza ariko akundi mwagiye muri ibyanyu ibyacu birabareba he ntabivuga mwese muri bamwe baca umugani mu kinyarwanda ngo ibisiga by'ubwoko bumwe bitorera ahantu hamwe rekana nitahe urajya he garukana nta n'umunyeganyika bigute abana bato nkamwe muzana mu kabari mwangiza mukanwa n'ibisindisha ariko tuba twiguriye afande Tete kanga naje majyane kubafunga. Manuel, yega fana. Gira nyira kabaraze hano nawe nako tubusiga. Reka mubwira za sobanura buryo atanga ibisindisha ku bana batarageza igihe cy'ubukure. Mama iwe bagiye kumfunga kandi nacitse mu rugo baryamye. Kamukama, n'ukuri nkubonye nari mukeneye pe. Warunkeneye se? Ndahari da. Ntabwo ushakaga cyane ubyumve kandi. Ndahari kubgawe rwose. Ero buriya kamukama ubwo duheruka kuganira hari akantu nakubajije urangije urahigima ntago wegeze unsobanurira neza cyangwa unsubize ubu naba nkibyibuka erega ibintu biba ari byinshi sinzi ubwo ngubwo unyibukije nabwo nta kibazo ntago ari ibintu bikaze ubwo duheruka kuganira nari nakubajije nimba ushobora kuba unkunda koko ariko nta gisubizo wampaye warahigiye kugukunda se nyine ndagukunda ariko nawe nizere yuko nawe unkunda sibyo se
Uyu mukobwa ugushaka musanzwe muziranye umuzi mu buhe buryo akareka yungu ntabwo muzi ariko buriya we aranzire gurabizi ngendazwe akandi nise ni mukowe witwa nde nje nitwa Naira agenzwa n'amahoro se yee na amahoro nashaka gakabuka maho gato ni minota mike ya gusa okay ubwo nyine aranshaka ubyumvise se reka tube tujyanye ho gato y'ubwo Naho mukanye. Nutinde. Karibu. Mwiriwe. Mwiriwe. Bafata agatebe aho ngaho. Makuru yanyu? Yewe ni mabahubwo cyane. Hari uwabahotese cyangwa hari icyo bakwibye? Mbese nyine ni umwana wanjye narinje kureba uri hano. Umwana wawe se ari hano? Yego, arahari n'umwe muri babandi ngo mwafatiye mu kabari. Komo na uru munyu jijutse ko paparitsi modoka aranze ndi gutumwa nawe yabari hano. Ni umwana arafunze ariko mutubare ku myitwarire y'umwana wacu. Urumva dutaha tunaniwe tweta turyama ndakiye ku mwana wacu yaba yagiye dusinziriye. Ndatangaye pe ni gute mbona uru munyu usobanutse gutyo ufite imodoka isa neza nawe kabusa neza ndi gutumwa nawe yabari hano. Urumva nyine ntago twitaye ku nshingano nk'ababyeyi. Ariko mutubabarire rwose muci nkoni izamba pe. Rika twiganire nk'ababyeyi sinzwe mu police. Ese uje ufata umwanya wo kuganiza umwana wawe? Oya rwose. Kuko kuva yagira imyaka 2 nahise mushakira umukozi umwitaho akurererwa n'abakozi. Kuko mama yahise abona akazi. Ndumiwe pe. Ni gute umwana yarebwa n'abakozi akazagira uburere buzima? Ugomba guhindura imyumvire nk'ababyeyi. Twafashe umwanzuro ku mwana wanyu tugomba kumujyana mu kigongorora muco. Eh. Oya we. Nyiriwe? Nyiriwe karibu kiriya. Ko nashakaga umugati se? Aha, irahari rwose. Ahubwo umva nkubwire. Ibiciro nabihananura kwa kundi kubihananura neza. Nabihanane ndabimanura mvivana ku cyatanu bigeza ku gihumbi. Ndumva uri guhenda henda. Ahubwo nabazabagije. Imuri ya w'igihumbi sasa. Aha, ni wumva akubije kugenzanira none habakiriya. Abakiriya? Iyi nzaguhana ya komisiyo umva. Ngiye kujya nzana abanyeshuri twigana gura kuri groupe scolaire. Wigana ruguru? Eh cyane. Aha nana nana mbona? Eh. Uvugishije ukuri? Eh, nose ko bigutunguye. Aha, ahubwo nkubonye nagushakaga. Eh, kagira inkuru. Ngiye kugwikira kimeze gite gishyushye. Kigurumana. Kigurumana. Eh, ngaho mbwire icyo kiraka rero. Vugano benhi kivugwa korando.